ihohoterwa rishingiye ku marangamutima n'imyitwarire y'umubyeyi igira ingaruka ku mwana, imutera ibikomere by'amarangamutima, ikangiza uburyo yiyumva kandi ikangiza n'iterambere rye ry'amarangamutima ndetse n'imitekerereze. Ibi ngibi bishobora kubamo kumunenga ubudasiba, kumutera ubwoba cyangwa se kumwirengagiza. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gace kacu twahariye ibijyanye n'imirerere cyangwa se parenting. No mu tswa none tugiye kurebera hamwe ibimenyetso by'ihohoterwa rishingiye ku marangamutima rikorwa n'ababyeyi barikoreye abana. Iyo bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire Psychologist. Mbahaye ikaze. Reka turebere hamwe ubwoko bw'ihohoterwa rishingiye ku marangamutima rituruka ku babyeyi. Hari amoko atandukanye y'ihohoterwa rishingiye ku marangamutima abana bashobora guhura naryo ku babyeyi babo. Harimo gukomeza kunenga umwana, gushinja umwana ibibazo by'abantu bakuru, kwirengagiza umwana kenshi, gukerensa amarangamutima y'umwana, gushaka gutera umwana ububabare bw'amarangamutima nkana, kunena umwana cyangwa se kumuseka, gutesha umwana agaciro cyangwa se kumukoza isoni mu ruhame. Hazamo kandi kuvuga nabi umwana, hazamo guhora utera umwana ubwoba cyangwa se umuvuma, hazamo kandi guhora usaba umwana ibintu bidashoboka mbese adashoboye kugeraho, ndetse yewe no gushotora umwana cyangwa se kumukoresha ibintu birenze ubwenge bwe. Twakwibaza tute se ni ibihe bimenyetso by'ihohoterwa rishingiye ku marangamutima? Usanzwe hari ibimenyetso byinshi bishobora kugaragaza umwana wahohotewe. Harimo impinduka zitunguranye mu myitwarire cyangwa se mu myigire ye. Hazamo kandi umwana ko yumva afite ubwoba bwo kuvuga cyangwa se gukora ikintu runaka. Hazamo kugira ubwoba cyangwa se guhora yirinda abantu runaka. Hakazamo kumva adatuje cyangwa se atishimye. Hakazamo kugira imyitwarire idasanzwe nko kutagira icyo yitaho cyangwa se kwigumira wenyine. Hakazamo kubura umutekano mu rugo, ndetse yewe n'amarangamutima atera ikibazo cyangwa se umujinya udasanzwe. Hari ibimenyetso kandi by'ababyeyi bashobora kuba bahohotera abana babo. Hazamo kudakunda umwana cyangwa se kutamugaragariza urukundo. Hazamo kuvuga ko batishimira umwana wabo. Hakazamo kubwira abandi ko umwana wabo ari umutwaro. Hakazamo ndetse no kudaha umwana igihe gihagije cyo kwiga cyangwa se gukina n'abandi. Hari ingaruka rero z'ihohoterwa rishingiye ku marangamutima, emotional abuse. Ihohoterwa rishingiye ku marangamutima cyangwa se nyine emotional abuse rifite ingaruka nyinshi ku bana, kandi rishobora gutuma umwana yumva adakunzwe kandi akumva ko adafite agaciro. Rishobora kandi gutuma umwana yumva afite ipfunwe ryo kwiyerekana ndetse no kwiyakira. Hazamo kandi kugira ibibazo byo kwiyumvamo agaciro gakeya nyine cyangwa se kumva nyine ko nta gaciro afite. Ndetse yewe hakazamo no kugira ibibazo byo mu mutwe nko kwiheba, kwigunga ndetse no kugira ubwoba bukabije. Umwana wahohotewe ashobora kandi kugira ibibazo byo mu myigire, mu buzima bwo mu mutwe ndetse no mu mibanire ye n'abandi, igihe kirekire. Ihohoterwa rituruka ku babyeyi cyangwa se abashinzwe kurera abana baba bari munsi y'imyaka 18 n'icyaha gihanwa n'amategeko. Abahohotewe cyangwa se abazi uwahohotewe bashobora guhamagara umurongo wa telefone tuba twashyizeho munsi, tukabahuza n'ababafasha barimo n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe. Ni ingenzi ko abantu bamenya ibimenyetso by'ihohoterwa rishingiye ku marangamutima kandi bakagira icyo bakora kugira ngo abana bashobora kuba bafite ibyago byo kuba bahohoterwa bafashwa hakiri kare. Ni ngombwa ko twibuka ko abana ari bo ejo hazaza, igihe twebwe tuzaba tutagihari. Bakwiye gusigasirwa rero no kurindwa kugira ngo bazahagere bakomeye kandi ari abantu bagirira igihugu n'imiryango yabo akamaro, ndetse yewe nabo ubwabo batisize. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Nimba wagikunze kora like, kora subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo dukomeze kubana mu biganiro byose tugenda tubategurira.
wibuke kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze kwaguka n'ubundi. Hanyuma twandikire cyangwa se duhamagare nimba wifuza ko tuguza n'inzobere mu by'imibanire cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe, ubaye ufite ikibazo cyangwa se ubaye ushaka kuvugana n'umutherapist, nuduhamagara cyangwa se ukatwandikira tuzagufasha kubonana nawe. Yabakusanyirije ibi ngibi kandi wabibagezagaho. Ndi Muhid, psychologist, na utambukira ikiganiro.